n'amagambo uwitwa Kenis ari kugenda atangaza mbere y'umukino. Ni umukino ugomba guhuza ikipe ya Gasogi United ndetse na Rayon Sports. Kenis yagize ati: "Bavandimwe ba Rayon, reka mbanze mbafiriste, mwabonye intsinzi. Nta muyagara w'intsinzi ubaho. Nkozi video nicaye kuri Oasis mu Karumuna ku gicumbi cyanyu kugira ngo mbereke ko ntabwo bamunteye. Ibyo mwabonye ni raha ry'akanya gato ritamara ipfa. Ibyo nzaba kwera ku wa gatanu muzaba mumeze nk'ingabo zitagira umuyobozi." Kenisi ayo namwe mu magambo yagiye atangaza n'inyuma y'uko ikipe ya Rayon Sports imaze gutsinda ikipe ya APR FC. Den aragenda yicara hano akora aka video ari kugenda atangaza mu magambo ndi kugenda mbabwira. Tugiye kuganira byinshi kuri uyu mukino ndetse n'andi magambo atandukanye Kenis ari kugenda atangaza. Reka mbasuze kandi mbifurize kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV Show ni TIG tura muziki nk'uko mumaze kubimenyera kabisa. Kenis ni perezida w'ikipe ya Gasogi United, yewe ni na bosi wayo nk'uko mubisanzwe mubizi kabisa. Kenis ubundi uyu ni umwe mu bagabo navuga ko aryoshya shampiyona, bivugwa ko habonetse abantu bameze nka Kenis byibuza nka batatu cyangwa bane muri shampiyona y'u Rwanda. Rezami shampiyona yaryoha kuko amagambo atangaza ni ya magambo aba akeneye, buri wese aba akeneye kumva. Ni amagambo ashobora gutuma umupira uryoha kabone nubwo waba uciriritse. Ibyo mvuga si ukubabeshya, uyu ni umuntu ufite cyangwa se ugira confidence kabisa. Rayon Sports mu kanya iraza kubicakirana n'ikipe ya Gasogi, ni ku isaha ya saa moya kuri Kigali Pele Stadium. Ni umukino ufungura shampiyona y'u Rwanda 2023-2024. Ese aya magambo Kenis ari kugenda atangaza, turi ko yaje kuba natangaza ko Gasogi United igomba gutsinda Rayon Sports ibitego 4, ibi bintu birashoboka. Reka tubanze tumanuke twirebere ku mukino uheruka guhuza aya makipe. Ni umukino wabereye Bugesera i Nyamata. Icyo gihe ni umukino n'ubundi Kenis yari yatangaje ko ikipe ya Rayon Sports itaza kumutsinda. Umukino ubwo waje kubutangira, ikipe ya Gasogi igice cya mbere yihariye umukino pe. Kubabashije kujya kureba uwo mupira, ngo murabizi neza cyane, Gasogi yihariye umupira ku buryo ku munota 17 witwa Bugingo Hakim, uyu yaje kuba anasinya mu ikipe ya Rayon Sports, musa araza kuba anatsinda Gasogi yaturutsemo cyangwa se anakina na Gasogi yaturutsemo. Reka nere kuvuga ngo anatsinda kuko Kenis birashoboka ko ibyo yatangaje bishobora kubaho. Ku munota 17 icyo gihe yatsinze igitego, noneho witwa Onana aza kuba akishyura mu minota 2 y'inyongera. Mu minota 2 y'inyongera y'igice cya mbere. Igice cya mbere cyarangiye ari igitego kimwe kuri kimwe, ariko Kenis akagenda atangaza ko bari kugenda bamukasa cyangwa bamwiba. Igice cya kabiri kije kuba gitangira, ikipe Rayon Sports yaje kuba yigubutura Gasogi United. Rayon Sports itangiye gukina umukino mwiza cyane kuri raporo ya Gasogi. Igice cya mbere cyihariwe na Gasogi, igice cya kabiri cyiharirwa na Rayon Sports. Ngira ngo uwitwa Onana yaje kuba atsinda ikindi gitego cya kabiri, biba bibiri kuri kimwe cya Gasogi. Ngira ngo uwitwa Onana ntabwo abakunzi ba Gasogi bazamwibagirwa. Icyo gihe umukino warangiye ari ibitego bibiri bya Rayon Sports kuri kimwe cya Gasogi United, ariko Kenis ntiyabyumva agenda atangaza amagambo atari meza avuga ko bamwibye, yego yifuzaga ko byibuza hari ibihano byahabwa umusifuzi wabasifuriye. Avuga uti: "Ferwafa kuki mudahana abanyamakosa?" Uyu munsi biraza kugenda bite? Kenis yaguze abakinnyi bo hanze pengira ngo murabizi, ariko na Rayon Sports yari yubatse. Ariko se amagambo yaje kuba atangaza ko atoroshye. Kenis yakomeje gutangaza agira ati: "Muzihanganira ibizababaho ku wa gatanu byose. Iryo ni ijambo yasubiyemo inshuro enye, cyangwa se yasubiyemo inshuro enye. Ati: "Muzihanganira ibizababaho ku wa gatanu." N'uyu munsi umukino ni mu kanya gatoya. Ese koko amagambo Kenis ari kugenda atangaza koko konci nyatangaza deni nyuma akongera agasubirwamo? Ubu Rayon Sports amutse mutsinze mu byukuri yabona hakwirwa. Reka dutegereze turebe match. Ngira ngo ndagenda mbagezaho update cyangwa se amakuru ku yandi ku ikipe Rayon Sports mu kanya gato, nshobora no kubagezaho ama lineup
hagati y'impande zombi. Wenge usabwa no gukanda subscribe ndabinginze. Uyu munsi mureke twuzuze aba subscribe 2000. N'abantu 30 bari kuba kugira ngo 2000 byose meko uyu munsi tubyuzuze rwose. Update zo ndakomeza kugenda nzibahereza. Andi makuru mu ikipe ya Sport yaje kuba isinyisha umukinnyi waturutse mu gihugu cya Cote d'Ivoire. Yewe dore ko hari byinshi yaje kuba atangaza no mukinnyi witwa Ivan Mohaye. Mohaye Ivan. Aha. Yagize ati mfite imyaka 20 ndacyafite icyizere cyo gukinira Cote d'Ivoire. Uwumfatiraho icyitegererezo ni Didier Drogba. Abafana ba Rayon Sports ndababwira ko nidufatanya tuzagera kure. Urumva ko uyu yagiye atangiza abafana ba Rayon Sports ko nibafatanya bazagera kure. Urumva ko ni umukinnyi ukiri mutoya w'imyaka 20 ukomoka mu gihugu cya Cote d'Ivoire. Yewe avuga ko witwa Rolmodo we ari Didier Yvetebile Drogba nyango. Uyu muramuzi ni amakuru mba nshishijemo kugira ngo nabe Rayon Sports mukomeze kugenda amwenjoyinga 5-5. Reka dutegereze turebe match iza guhuza Gasogi United ndetse na Rayon Sports. Ni mukanya gato cyane kabisa. Ni TG Turamuzik naho mukanya. Ciao ciao.